Cheetah Magic. Wowe na Titi Brown kuri Convention Center na mama wa Nyambo. Mama yakubwiye ko yakiriye gute uyu musore? Of course agomba kumwakira neza, sinshuti yanjye se. Mama wanjye ngewe umu arabizi ko nago nafata umuntu utagomba kuba inshuti yanjye ngo mugire inshuti yanjye. Na mukugira nyine iyo tuza kugurira mu bundi buryo. Nari kukugira umugore pe. Ako inshuti uyu mukobwa ni umukozi akunda gukora, sibyo? Uyu mukobwa ni mwiza. Bro ni icyuki. Numva azi ubwenge. Akunda abantu. Agira umutima mwiza. Nuzi ubundi kintu waba ukindi kintu ukeneye mu mugore ni iki? Kandi Titi yiteguye kukurongora. Abivugiye ahangaha. Niyo titire ari bushyire avuze ibyiza. Uri umusirimu kandi ukeneye ishuri ryiza ry'umwana wawe? Systeme Francophone muri Greater Haven Academy i Gahanga tubafitiye maternelle, creche na primaire. Andikisha umwana wawe nonaha. Ibyo bihagije kuri njye ko ntabwo byambabaza. Wazaturi ku mutima ko babivuga ari benshi se. None bageze kuri level y'uko ntwitisha ngo inda ya Titi. Ubwo urumva byagiye ku rundi rwego, ntabwo rero ibyo nazaturi ku mutima biramutse bindakaza. None se muzabyara ryari? Nabonye na Dumba bivugaho hari ifoto yo ntabwo nayigeraho kuyikubazaho. Slide ya kane yawe na Titi. Hari zabanje zisanzwe. Ariko hari indi Titi aguteruye. Ndetse mwishimye mu buryo budasanzwe. Dumba arayifasha abwira abantu ko ngo utwitiye Titi. Dumba we igihe yayivugiye ibanza iba yaranavutse. None se? Ese ubundi indi idakura ibaye? Igihe mwayivugiye ni agacurama ntwite ni iki? Ushobora gusanga utwite imbogo. Iyo mbogo yaba yaravutse rero. None se mbwira, wigeze urota utwitiye Titi? Ntago nabirota. Ehe. Wapi? Kuhise urakara? Nuko mumbeshyera. Ya yandi. Mama yake na mama. Reka dutangire ku ya mbere. Cyubahi hano uri kuhabona? Iya kabiri. Iya gatatu. Kongeraho ni iyi ngiyi yabaye inkuru. Nyambo. Aha ngaha Titi aguteruye. Uri kumureba. Wiyumvaga gute? Feeling is the best one. Hello. Mani nyine ari bu feeling nyine best one. Ubundi we best one yanabasha kuguterura cyangwa. Hari umufana witwa ngo Sebakunzi official. Yanditse avuga ati umumbarize uko abona intambara ya Russia na Ukraine izarangira. Ndashaka kutubwira Nyambo. Agatakaza umwanya ngo abantu bagukunda, bakubaza ibyo bagutekerezaho, bumve n'ibyo utekereza. Umurongo yitwa nde? Promosiyo yagarutse. Twabazaniye ibibanza bya miliyoni 4,500,000 muri Rusororo, miliyoni 2,900,000 Gahengeri, Rwamagana, hose ni mu miturire. N'ibisanzwe ni muri Marshall Real Estate. Cheetah Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza, ngo uhaye ikaze wowe ubana natwe, wowe ureba Cheetah Magic. Nizere ko umeze neza. Nanjye ndi mu bihe byiza kuko ngiye kuganira na best actress yitwa Nyambo Jessica cyangwa Miss Nyambo, niwe turi kumwe. Ndabizi neza ko mumukunda muri benshi hano mu Rwanda no hanze. Mbona abantu bareba ibanga, abantu bareba my heart, benshi bamukunda, bamukurikira ku by'umwihariko. Abo kuri Miss Nyambo muri hehe? Murabizi ka gateste tujya dukora niba ukunda umuntu, andika muri comment section ngo Miss Nyambo ushyireho agatima. Cyangwa wandike ngo bestie ushyireho agatima. Nshaka kureba uruhande abantu bakunda Nyambo bariho. Bamwe murandika bestie mushyireho n'udutima, abandi mwandike Miss Nyambo mushyireho udutima. Ndabizi neza ko uyu mukobwa mumukunda kuko nawe ibyo akora ni byiza. Ni umukobwa umaze igihe gito muri sinema ariko umaze kwigarurira benshi binyuze mu mpano afite yo gukina filime. Muramukunda, ndabibona muri comments, ndabibona ahantu hatandukanye. Ariko muri iki gihe ntabwo mukimukunda wenyine. Oya, mfite n'abankunda njyenyine. Reka ibirori turi kwitegura tutari bake, kandi nibyo koko Imana ikunda urugo. Vugisha ukuri. Yo, ntabyo waruzi se? Ni wowe nande se? Njyewe n'aba koko turi benshi, turi benshi.
niba ifoto igira likes ibihumbi 48 n'abandi barenga hafi 50 mu gihe kitageze ku cyumweru ubwo ntacyo wibwira koko huye none se uragyanga abo bose ba likinze bari nyine bari tayari ibyo bintu uri kuvuga ariko meze neza meze neza ese cita karame ugira besto eh ndagufite ndagufite nyambo eh ariko ramufite ese besto aragukunda nge ndagufite wowe besto aragukunda cyane nibyo ariko ntabwo ari nka biriya byanyu yego eh biriya byanyu byo habwo bisanzwe ubwo rero naga gukunda biriya byanyu harimo romance nyinshi Oyari na romance. Usa nge best wange yanterura. Agushoboye. Agushoboye. Umba reka tuve muri blague niyakire best actress. Kaze mu kiganiro cyacu ikaze nanone kuri Chita Magic. Asante sana Chita. Ese ko ari waranyenze? Eh? Nese ko wonye besto? Nese besto. Kandi ngo waravuze ngo hari gihe besto aza aza sik bikarangira none se kamubaze oya bikarangira bigeze gute hari kera naramenye eh hari kera naramenye ko ushaka kugira muri besto nyine akakubera umwana mwiza umeze neza shaje tameze neza ndakomeye ari waranyanze kuri Chita Magic niba hari kiye kibazo dufitanye oya amaze iminsi uri mu rukundo ntiwabonekaga urukundo ibaze ko twahuriye muri campaign ikicukiro duhagaza ahantu hamwe sinkubona uri busy na besto oya wewe kandi abantu ahubwo gututampa utampa ninge warufite kamera nyambo ninge warufite kamera abo mwari mwicaranye naraba filimi yowe ndakubona bande ko nani ninge besto mwari mwagiye he ko namufashe twicaye inyuma ya Brian na Nose na Mukakimenye ni muyango iko tutampa ahantu muyango twamufatiye amasho kirukiro niho mwari mwica ariko ntabona kuki utambonye nyine ahubwo mbwira we na besto mwari muri he twari twicaye inyuma yabo ngabo ngiye mbwira uburyo mfata video ntugaragare mu kandi hiki ahubwo sije tugira uradufurira turi mwicaye inyuma ya the trainer na isimbi modo simwe mu bicaye inyuma kubera iki muri video yacu mutari ahubwo gututadushyizemo kandi cita dushaka kuba dufitanye ikibazo ngiye wifatiye video dushaka kuba dufitanye ikibazo inyamirambo sinagufashe video yawe yihariye wenyine warayimaye yose eh aka video kihariye cya junior sinzi ibintu cyari kiri kukubwira besto ari kubyina kuri stage nyamirambo izo video zombi rero ni njye bazifatiye iya besto ni yawe aga twagiye gushyigikira umusaza wacu ariko meze neza soma kuri ka mojito rero shaka raryoshye aho ngikuna abafana bakobaje ibibazo bikeya nka abafana mwe namwe bigiye mujya kubaza ikibazo mukabyegereza umutima eh gukumana icyaki hari ikibazo cy'umwihariko ni nk'ibibazo nka bibiri nyaramye by'umwihariko uyu munsi ikiganiro cyo gukorana na nyambo tumaze gukorana ibiganiro byinshi ni nanjye wamukoresheje interview bwa mbere akigera muri sinema yinjirira muri filime y'umuturanyi ariko uyu munsi uyu mukobwa abamaze kuba umuntu ukomeye cyane muri sinema binyuze mu mpano ye nk'uko nabivuze hari andi mafilime yagiye agaragara muri projet za Killerman Empire by'umwihariko muri filime yitwa My Heart mu mukunda mu muri benshi aza kugaragara muri Big Mind Empire naho babakinye bo kwa Killerman cyase kwa kundi muri Empire muhurira hariya mugakora utuntu twa comedy turangira nabansabi naba Jojo nabandi naba Peri bose arukurumbya muhurira naba Aisha ariko nyambo yaje gukora filime ye yabwite atangirana iyitwa The Message yari filime yatangiriye iwabo mu rutoki inyabitare yerekana umukobwa wo mu cyaro ndabyibuka cano rwose itangira yitwa Miss Nyambo turebo Miss Nyambo ubuzima bwo mu cyaro n'ibindi iyo The Message iza gukura iba filime ikomeye ariko bitewe n'umwanya bitewe n'uko yari yanditse bitewe n'umusaruro iza gushibukamo indi yitwa Ibanga iryo banga rero giye ryaziye Nyambo yanze kuzikora ari ebyiri kugira ngo aduhe filime nziza iryoshye kandi iboneka buri munsi The Message finale irasoza noneho murabyibuka The Message ko yarangiye ubukwe bubaye ni kwidarapo niki tuba dutangiye Ibanga series navuga ko ari filime nziza iryoshye kubona ama characters ya Killerman ameze kuriye yiyambariye kiriya gipapa cye agashati kameze kuriya nyine ntabwo ari Killerman nyine ndi kuvuga Killerman abantu bazi ari nyikuvuga oya nanubwo ariwe
ntabwo ari wenyine iriya ni New York ni New York ndi rero ni New York ni manga ya Kiraman nesoretse gabanza gasoza gavuga navuze nti kubona Kiraman yigira babiri ni technology nabyo nta yigize babiri okay nta kibazo ni manga ya Kiruriya na abantu babiri basi ntabwo ibanga basi banga ntayo nzi ngiye urayize ariko ndi kubeshya abantu se kubeshya abanyarwanda hari niyo yo mu cyaro ndukuvuga ngo Kiraman hariya nuwo mu mugi Kiraman usanzwe muzi nuwo mu mugi ariko arasanzwe afite imanga itagikina filime nibyo ndavuga ariko buriya uyu muntu uko biri kose ururaso Barasa. Barasa ikindi nawe niba Kiraman akina filime nawe yifite amaraso y'Imana yo kwaya kuvuga ngo ukinisha umuvandimwe wa Kiraman urabavuka ego uwo bavuka nawe yitwa nde yitwa Niyori mu buzima busanzwe kitwa nde yitwa Imana cyaje amboreka byemere ntacyo umaze igihe rero uri guhitinga abantu bakweretse urukundo uru rukundo wahawe nyambo ntekereza ko nkurikije igihe nkuzi nta myaka 2-3 wari wamara muri sinema ariko uhagaze neza urakunzwe wabyakiriye gute wakiriye gutura urukundo abantu baguha bagikomeje kuguha imyaka 3 irashize yego 3 buri ari yuzura nyambo ko numvaje nyuma y'icyorezo cyari kigihari uzareba ikiganiro cyanjye nawe cyambere kire cyagiye ufite isoni nubwo biri mu kwa kane niba tarimo kwa kane twakoze ikiganiro 21 twakoze ikiganiro kubera ukuntu wari umeze twakoze 30 birota 20 mana we mbega ikiganiro twakoze birota 20 kuko wari ufite ubwoba wananiwe ufite isoni mvuga mana yanjye none ndavuga iki naho nari umugabo cita reka ze debe naho nari inkomeye pe misi nyambo ari bira minota yavuye twakoze mu myaka 2 ishize imyaka 2 ishize twari ku itariki 6/3 z'ukwa kane 2022 urimvishwe imyaka 3 muri sinema igiye kuzura ariko njyewe nubwo wamaze umwaka umwe njyewe ndi proud y'urugendo rwawe nkunda kubona abantu bakora kandi umusaruro ukaboneka ni nako bimeze kuri nyambo abantu no kuba bagukunda wowe ubyakira gute cyangwa ubifata gute sha cita nyine kuba abantu bankunda mbifata nk'imano y'Imana kuko hari umuntu uzaga akora agakora kandi ukabibona ko ari gukora yanavunitse ariko nyine ukabona ntago abantu nyine bari kwishimira ibikorwa bye kandi bivuge gutyo cyane ngo bari kubyakira neza so rero iyo ubikoze ukabona abantu bari kubikunda nawe bakarenga gukunda ibikorwa bakanawe bakagukunda aba ari impano y'Imana ikindi nyine nabo urukundo rwabo nyine baruri unique ariko ntako ni umukobwa abantu batamukunda n'ukuntu ari mwiza azi kuvuga none usigaye ugira isoni cyane umukobwa nituye kuri best biragenda gute agiye kuza hano urabizi ntagaje wamutumiye nawe agiye kuza hano ni wambwira ntoraje agiye kugukura surprise ntabwo yaba ikiri surprise uyimbye agiye kuguterera ivi yeee akayiterera kwa cita se none se besto reka tube tumuretseho tubanze twivugira ibanga hari na episode nshya yasohotse nyambo nkunda hari agakomenti nkunda kwandika rimwe na rimwe nda kenshi abafana bahita bishimira ngo tuvugiye ibintu kenshi abafana b'amafilime yanyu dukunda kwisabira iminota myinshi ngo duhe iminota myinshi ngo ibanga ngo duhe episode ngo ebyiri ku munsi abafana batatu tuvugiye ibintu ariko ntabwo ngiye mba nirengagije imvune munyuramo ntabwo mba nirengagije uburyo ibyo mukora bigoye ni izihe mvune nyambo yagize muri iyi myaka hafi 3 ari muri sinema nagiye mura nyine n'imvune nyinshi ngenda mura n'amachallenge menshi njyewe cyakoze Imana yaramfashije ubundi kenshi abantu ikintu kigunda kugora abantu za producer n'abakinnyi babatenguha nyine ibintu ntibabigira ibyabo njyewe niyo challenge irimo ariko ntago ari cyane nk'andi maproje njyewe nyashima Imana kabisa niyo umuntu agutengushya bari nyine ntago aba ari cyane nka paraporo n'abandi iyi challenge ya mbere nagize ya mbere nyine nkumva biranambaje nkumva nayivamo ni imbere nyine nyitangira iriya filime ya Nyabitare yo mu cyaro kuko urumva main actor ni nyine ni nk'aho ari wari uyoboye iyo filime so biza kuba ngombwa nyine ko ataboneka bitewe n'akazi arajye mu kandi atari ko nyine
byagombaga kugenda ariko twabyumvikanye mbona nago nayikomeza nyine yapfa icyo gende avuga se ibintu wabivamura ko mbona bizajya binira iserere none abantu bo ntago wabumva uburyo ubihagaritse ntanwe basobanura ngo babyumve baravuga none se wayikomeje atarimo kandi ufite story uburyo ushaka kuyitwara iyo niyo mbagamizi nagize bwa mbere nyine nyitangira mita mvuga nyine ko ngiye kubaka team y'abantu nyine bari seriye mu kazi ikindi ngiye kubaka team y'abantu bafite urukundo icyo kintu nyine bafite urukundo rwa filime hari ukuntu bijyamo kugira ngo ubonete cyangwa se ukabijyamo atari ikintu cyawe tu ariko nashatse babantu nyine ari passion yabo babantu noneho kuruta ko ari abakinnyi banjye ari inshuti zanjye za hafi zitapfa kunenguha nyine bwari icyo gero nta kintu ikintu navuga ngo kimbogamizi nagiye mura nacyo nyambo haryo nyine wowe bucura oya ni njye mukuru niwe mukuru niwe wimfura ari nyambo wa mbere kera twakwitaga Aime ariko nge nakumenye ukina amafilime izina Aime ntuzaho ryavuye se ntuhibuka nyambo wo mu myaka nk'itanu ishize ntabwo ari icyamamare ntabwo ari uzwi mu Rwanda no mu mahanga ariko uyu munsi aho wajya hose mu Rwanda quartier ibaho mu Rwanda usanga izina nyambo guhera ku bana bakiri bato iryo zina abantu barize ni ibiki donc byahindutse kuri wowe nyuma yo kwamamara uyu munsi kwa nyambo wabisobanura gute sha ibintu byahindutse ni byinshi nk'ubu sinakikugurira ikigori ku muhanda ngo ngende nirira kubera iki se ngo nigurira igisheke ngo ngende nirira nyine kuba fm ni byiza ariko ku rundi ruhande nyine birakurimita hari ahantu utajya nk'ubu usigaye ukundana tugahita tubimenya nk'ubu ngubu nigirira besto ngo mugahita mumugira boyfriend wanjye besto wawe yahura na mama ngo umugeni baramuduhaye ngo ariko umugeni baramuduhaye umuntu bamwerekana muri bwa buryo ko umugeni bamuduhaye inda bubahaye aha akwiye muzana na mama tugakorana ikiganiro we ibyo bintu mukabimubaza ari we umugeni baramuduhaye uramutwimye njyewe umugeni ni w'umuryango ariko njyewe uzitanga se oya ariko hari undi bazamuha atari suriya kari ubu bazamuha ni titi ariko nanaka nakumira komeza utubwire ku byo kwamamara rero ya ubura n'imbogamizi nyine nyinshi zo kuba hari ahantu utajya hari ahantu ubute hari uburyo n'uburyo warubayeho burahinduka uravuga ati se ubucita naza kunsura azi ko ndi umustari akabona nicara kumukeka nyine bikagusaba nyine kwishyira mu buzima buhenze sometime wenda butari no kuri level y'amafaranga winjiza ariko ukavuga ngo batazancishamo ijisho ugasanga bavuga se ubu nyine ugasanga wenda n'urugero ngiye nshaka kujya kwirebera mwikise nk'umupira w'abana nyine bari gukina ari ku kibuga ariko ugasanga ngiye birambangamira kubera ko urasanga ntabwo ndi focus ku mupira kwa abantu bari kuza bancinjinga mu mutwe na mbega ni nk'aho ariho byaba bitandukanye naho ubundi mbere nyine nari umuntu usanzwe nagura ikigori nagurya injugu nagira ute ku muhanda ariho hose naribi nakitegera kwa steri nkigendera ikindi ariko amateka yarahindutse imana ishimwe ugenda mu modoka nziza pe so nizise zimwica wowe na besto mugenda mu modoka nziza yego kirisito sinavuga ngo besto araza Nese ari he? Ahubwo surongera kubasha kuvuga. Isoni zise zikwica. Ako shita wajye ureka ko ari he? Wamubonye besto. Ari he? Titi Brown, the dancer. Ari hehe? Abantu bari kukureba ahantu uri kureba. Namubuze. Ndakomeza tubwire. Ariko banza umusuhuze. Ari hehe? Cyubahe ntukatinga. Titi, thank you for coming. Kandi Imana izabubakire cya mbere n'urukundo. Kutansuza. Titi, Titi, ugiye muri zabimeze bite Imana? Dore ukuntu nyambo abyakiriye. Inde wakwirije ku muhanda? Twikomereze. Titi, ngaho ngwino umusuhuze. Aya. Uburyo uri kumusuhuza ntabwo abyishimiye.
atinya kamera n'abazi imbere ejo bundi narabibonye umugeni baramuduhaye gahungi n'umusuzu uhite wigendera nta kibazo ngwino naribi nyura hariya nta kibazo nyura hano hafi uze umusuzu wa mupira suri hehe wa best friend kikomereza ese ndi best ari ya mupira nso best friend wanje ko ari umwana wanje ubu ngo na wamugurira nawe umwana kandi mwebwe narabonye mwambarana oya kare buri wese afituwe ugura ngahura mupira ugura 30 urumva nandwa tuhenda no gutera inkunga ariko mwebwe yego urawufite hera mu modoka ngahumva kandi ubuze ko ari umwana nge ndashaka wandi wanditse ngo niyori nge ndashaka umupira umweru wanditse niyori ngewe niwo nshaka okay ugura 2020 uwa niyori ngewe ndawambara nzawugo titi ngaho ngo inusuze nyamba ariko tita sigaye yitonda uziko sigaye ameze nkanje titi uyu munsi nta make up yakoze kandi ngo urayikunda twikomereze nyambo nyambo uri kuvuga uburyo kwamamara byagufashije ariko bigiye ibyo bihindura mu mishinga wari ufite mu byo wateganyaga hari byo umunsi utagikora kubera kwamamara ni izihe nyungu wagize mu bwamamari kwamamara byafashije iki nyambo w'inyabitare mu karere ka Kirehe nsungu ubuyawe naramama yumva nziranye nawe kuri inshuti nziza ko nari nkuzi ntabwo wari unzi njye nari nkuzi ariko nari nzi ko witwa M dukora n'ikiganiro cya mbere wazana guhamagaraga M na ryari indirimbo tuziranyeho aha ikintu byamfashije pare wa titi nawe ahisaza rega twakwiteguye reba inyuma yawe urumva mama akimara ku iriya gahunda nyine presentation ikigenda neza dore nkuri ya pare araje gusuhuza rega njye nateguye abantu utaruzi ko baza kuba bahari yo mbona uri kunkurira surprise none se wamagara asigaye marene marene nawe araza vuka na marene ugiye kumunsha inama y'ubukwe tugiye kuyikorera hano nyirubukwe ese inama y'ubukwe ni iyo na ubwo bukwe ni ubwande gutangiza umushinga w'ubukwe ni ubukwe bwa ni ubwande se aha nese titafite ubukwe sinabimenye arabufite nye best of ubukwe Ego arabufite aha nese iri ya foto we ntwa yibitse ku mutima iye iri ya foto uri kumwe na mama wawe na titi ego ra we best wa wundi wanyi baramu wa baramuzi cyangwa uraho ngaho uricaye gusa iwabo ba muri Amerika ego bizakugora rero kubona nk'iri ya foto kwamamara byaragufashije filime yawe ibanga uyu munsi umaze gukora ama episode menshi ndabyibuka umunsi utwohereza aka video tumu posting filime nshya iraje uyu munsi nka nyiri filime urabona ibanga rihagaze gute ibanga series ku muntu utarayireba niki wamubwira ariko byo umukobwa n'umukire aha ibanga ihagaze neza nyine cyakoze imana ari bless nze nyine nago na expecting ako inda bizajya kuri la rev nabonaga izakundwa izaba nziza ariko abantu bari kugenda bayikunda umunsi ku wundi biri kunshimisha nyine nkavuga wow ibintu birimo imana ubundi kugenda ako cetareka nkubwira ikintu kimwe imana igukereje igira uti iragutegera ntabwo yakuvana iriya pembeni ngo ibure kugutegera dore pare wa titi araje Marene marene nawe araza mukanya sibyo Mistis nari nkumboye akahe akahe sirakubwiye nawe umva ibintu cita ya mitiye mu ngo ni mojito ngo ni sprite ingirimo nibindi bintu nibyatsi none se kutanywa inzoga kuki ushaka shano no mama yaraje yanzanye amata ryoshye gahira ngo nta sono ufite titazakurongo kwikomereze jambo filime yawe ibanga series nka nyirayo mu kuyikora hari amajoro murara
by'amafilime ngenda biza rije mushobora gukina imvura ikagwa bikarangira mudakoze harije mushobora gukina umwe muri mwebwe akagira ikibazo n'icy'ubuzima cyangwa icyo mu muryango bigahagarara hari imbogamizi mugira ariko hari ya majoro baravuga kuti inzozi nzazigeraho ibinkora nzabigeraho filime ibanga series ku muntu utarayireba nuwe mwihariko filime yawe ifite filime yanjye mwihariko ifite nyine ni story nziza ifite story nziza ngacita wayitangiye yabahura ubuhamya ngiye na filime igincika yo mu Rwanda ipfa kuba ari nziza ipfa kuba ari nziza ngiye na likes mba nazisabye bivuze no usaba ugero kansaba ni minota myinshi kama ngo mwaka minota 41 aha ejo ni sohoka nzi cyitu bumva twarenze minota 40 zahita nandika ngo ninde ubona ko nyamba duhi minota mike none iki ni gisire nuko rwanda ari benshi bakagushyigira ko baba utuvuze bese ko ngenda yireba nkayirangiza no mushaka isaha ngenda yireba nkayirangiza kandi uru rugendo ndumazemo imyaka irenga 10 ko gushyigikira filime zo mu Rwanda ntabwo rushobora kuzishyigikira atazirebye n'ibindi byanze ndabireba ariko filime yo mu Rwanda kugira ngo numve ko Kiramani yateye imbere numve ko Nyambo yateye imbere numve ko Nsabi yateye imbere bamenya Papa Sava n'abandi ntabwo ushobora gutera imbere ibintu ukora ntabirebye ntabwo nzavuga ngo bahava azatera imbere ntarebe ibyo akora nyine nanjye sinzaba umunyakisongo atera imbere naho bwa mbere ngo ze filime nanjye nkajya ikagisohoka ntegereje kandi manzi ibyo twakinnye ni njye wabyanditse ni njye wabidirectinze n'ubundi mba mbizi mba nzi story ukuntu imeze ariko story iyi filime episode ijya gusohoka nanjye ndekereje nk'abandi nkicara nkayireba koko none abana yinyoreje mbere y'uko bayaprodinga ngo ndebe niba nta mafoto arimo ibyo byose manabirebye ariko mba nshaka kwireba noneho imeze neza bayaprodinze noneho dukomment twanyu tunryohera kubi uyu munsi urukundo rwa New York na Nyambo bageze mu bitumva muhandi muri rwa rutoki muri za karitsiye titinguke kiruti cyawe sira kiruto eze titi cyana cyawe kirarenze bro ni bro ni besto ni bro ni byose ni grandfather giye kuvuga ngo ni umugabo wanjye wenda ibindi byose ariko ikiza nuko wambwiye ko nabyo byifuza inda bikubwiye wowe narahubwiye ngo nifuza umugabo umeze nka titi umeze apana titi twari tukivuga ibanga njyewe ndaza kubihera link ya Miss Nyambo n'ama videos kugira ngo urama episode aheruka ni filime nziza urukundo rwa New York na Nyambo ngo harimo New York na Kiramani mwe mugende murebe murambwira aho batandukaniye ariko harimo n'abandi bakinnyi mumenyere hano mu Rwanda gusa umumama witwa Mama New York akina neza cyane kandi akina mu buryo bw'umwihariko kandi twa dukeneye character umuntu nkuriya twari tumenyereye filime umumama ukina ibi n'ibi arabaruye umumama arabaruye ngo ariko Mama New York arakina neza kandi biraryoshye cyane uburyo filime yanyu yobowe abakinnyi bayirimo biraryoshye cyane kubireba tutaramutumiye gahunda okay hari gahunda kabisa nifuje ko ikigano cy'uyu munsi tugiharira abafana nyuma yo kubwira abantu ko ibanga series ihari kubabwira ko filime ibanga ihari ama episode akomeje kwiyongera ikomeje gusohoka buri munsi Nyambo agikomeje kuduha iminota mike myinshi mukomeze munyere ku rukundo nzagenda nyongera tugeze mu gice cya kabiri nifuzaga cyane iki kiganiro nafashe ifoto y'ubwiza ariyo iyi ngiyi sinzi niba hano mubasha kuhareba banze urebe iyi foto umwamikazi wa Titi Brown muri kumureba ahubwo muza nandika nti Miss inde cyose twamenyanye n'uwo mugabo Nyambo yari akiri anda age hallo reka tujye muri session y'ibibazo abafana bagiye bakubajije hari n'ikibazo nshaka guheraho comments zirarenga 80 reka nze ndebe inyinshi ziravuga Titi Brown abandi bategereje ubukwe harimo n'abategereje urubyaro dore Titi Brown aje kwicara kugira ngo abyumve
ntabwo yanditse kandi bamubonye Claudia mu kinana yanditse ati nyambo mukundira agira umutima mwiza I testify that muzindi comments thank you ati witwa umugisha Alice ati umumbarize ngo ese nk'umwana ufite impano yo gukina filme ariko akaba yarabuze aho amenera mbese ntatangiriro yamufasha iki subize yego dufite casting vuba nge na bakramani rero na ubu ngubu twashyizeho nyine uburyo bwo kuzaya dushyiramo casting rero ajya akurikira ama social media yacu amenya ko casting yaje igiye kubera azi muri casting natsinda tuzaya tumukinisha natsindwa yihangane umurerwa nana usanzwe mukinana yanditse ati beautiful in and out Nana yavuze ngo beautiful in and out bivuze ngo uri mwiza imbere n'inyuma thank you sure Uwitwa Daniel Usengimana ati Julius Chita kuba ari indishyi yakababaro ya ahita kiraho karuka ari kwirukanka Umurandika ngo ubwo yatanzwe n'urukiko nk'impoza marira kukuba atahabwe icyaha Tugera hangaha rero Hari umufana witwa ngo Sebakunzi official Yanditse avuga ati umumbarize uko abona intambara ya Russia na Ukraine izarangira ndashaka kutubwira nyambo ahagatakaza umwanya ngo abantu bagukunda bakubaza ibyo bagutekerezaho bumve n'ibyo utekereza umurungo yitwa nde yitwa Sebakunzi arabaza ati intambara ya Ukraine n'Uburusiya ubona izarangira gute izarangira bumvikanye nyine bashyize hamwe bashatse umutekano w'ibihugu byabo eh kuko ni bakomeza kurwana surumva izarangira gute igihe barwaniye ko babuze utsinda nibatuze bashaka icyo bakeneye bose Iyo byumvikane ushyigikiye ikihe gihugu Na gihugu n'ese njye nashyigikira intambara na gihugu na kimwe nshyigikiye None se yuri kureba nka speech za Putin ari kuvuga kuri iriya ntambara Nabyo njye ndeba cita Ubwo najya kureba ibyo bindi banga ryagiye Twikomereze uwitwa Claude ati mukundira urukunda Titi Wow Agukundira urukundo ukunda Titi Brown uwitwa ngo comme ça va ngo mumbarize ngo ese uko wafataga aba besti ni kuki bafata oya hahindutseho iki mbere abona huraga nabo ashaka kuba aba besti bashaka nyine guprofit kuba boyfriend bagashaka kuba aba boyfriend cyangwa bagashaka guprofit ibindi no kukuvanaho inyungu eh rero nyine bafite ikindi kintu banezeho inyungu hari n'igihe bari n'urwungu ko urwunguko urwunguko ni bishye urwo titagushakaho nge ni byo byuri birimo nago uri kundi ku byo si mu kinyarwanda se ku profita niko nkubwiye ariko urwunguko ko wowe ni uruki se eh na rwunze urwunguko ni uruki eh na rwunze hano titi ari kumwe na parewe twakwiteguye rero urwunguko nama mu yinshyere urwunguko ni inyungu iva ku muntu n'uwundi ariko nyine urwunguko imico myiza ariko abunda kenshi mu iyo tubivuga mu muco twa tuvuga urubyaro oya abandi bo na abandi sibwo nibyo bari bakeneye ibindi bitari ibyo babaga bake bagukeneye ibiki bakeneraga ko mba boyfriend mba girlfriend wabo cyangwa bagashaka ku nyine kumva ko abakorera nk'ibyo girlfriend wabo wiwe yamukorera kandi bidahura rero nge mbere niko nabifataga ariko maze guhura na Titi we yarancirinjinze nyine anyereka ko ari umubesto mwiza kandi udafite inyungu zindi akeneye nyine inshuti ya nyayo nange nyine inshuti ya nyayo ubu ni ukuvuga ngo Titi nta nyungu akugamijeho nta nyungu wapi wabibwiwe n'iki ndabibona kirikare ndabibona ubu nta nyungu akugamijeho aha nange kandi ni wowe ahabwo ni wowe umugamije nange nayo umugamijeho ahubwo turafashanya mu buzima bwa buri munsi ni inshuti y'umumaro ni inshuti nziza ni umwana mwiza arasenga akunda gukora agira inama nyina kugira inama nziza z'umumaro muri make ni umumaro mu buzima bwanjye uyu mukobwa azi guhitamo uwitwa Desire ati ndagukunda cyane ndagukunda cyane gusa nibadukure mu rujijo ashyiraho imitima ntabwo nzurujije urwari rwo reka dukomeze uyu nguyu witwa Giramata yanditse ati Titi Brown aramutse amusabye ko yamubera umugore ese yabyemera
Nesuko yabinsaba gukora. Warangaye ntabwo umvisha ikibazo. Nacyumvishe. City Brown nagusabye ko. Nasabye ko mubere umugore nabyemera. Eh. Nago nabyemera. Kubera iki? Kubera ko ari best friend kandi afite share azagira umugore. Aho bigeze no kuvangora guhagije abaye umugabo ntacyo yabaje guhindura. Eh. None se rore ajira mu buzima bwanjye ure niyo umugabo wanjye azaba. Nino ndikuvuga nti arahagije. Ubu besto nyine ku buryo nge nawe turi inshuti. Uranyuzwe mbese. Yego. Aha. Uwitwa Maitre Jado yanditse agira ati ariko nta wamenye. Twagiye. Ugusubira igisubizo ni iki? Maitre Jado yanditse ati mumbarize uti ugeze nka kangahe ku ijana wibagiza Titi Brown iminsi yamaze muri prison. Thanks. Icyo kibazo nawe undi muntu utari ku kibazo atari mu metere kabisa. Ugeze kuri kangahe rero umwibagiza ubuzima bwo muri gereza? Ngeze. Tubwire kandi ufite strategy. Urumva niba nyine narabimwibagije ni neza ukeneye ko bijyana mu bwongo byarari nyine birahagije. Bigeze ijana na 90 na kangahe. Ubona yaranyuzwe? Atanyurwa sibona ajya gushaka undi mu besto. Yaranyuzwe. Bivuze ngo ntajya mu gasozi gushaka izindi nshuti. Afite inshuti ariko ntabwo ari ababeso. Ushyigikira inshuti ze z'abakobwa cyane? Ubashyigikira se ngiye ko ndi inshuti ye magara ndi umuhungu? Bivuze ngo rero hari icyo akungukaho kitari ku bahungu? Ntacyo. Nk'urugero urugwiro, urukundo? Ntacyo. Urugwiro uri kuvuga wansobanuye? Reka dukomeze n'undi. Wivugiye ko ugeze kuri 99%. Yego. Harwandi Honorine wase yanditse ati azane na best titi. Okay. Na gatatu. Nari mbira. Aha yanditse ati uzane na best yicaye hano witwa Dina wa munyandiko yati uti ibyo bintu wishoyemo ubona uzabishobora. Ntabwo yavuze ibyari byo. Arongera ati uzabishobora nyambo? Si gukina filime se n'ubundi ndabishobora. Oya, ibyo bintu wishoye muzabishobora. Ndabishoboye aho. Okay, urabishoboye. Uze kumubariza. Uze kumubariza utese nyambo. Utese nyambo niwe wasabye Titi Brown ko baba aba besto. Cyangwa Titi niwe wabimusabye? Nta numwe wabisabye undi. Byagenze gute? Byatangiye turi inshuti bisanzwe. Nyine dukomeza ubushuti bwacu buzamuka twisana natwe twarabaye aba best friend. Icyo wasabye Titi ni iki? Icyo wamusabye nuko nyine azakomeza kumbera inshuti nziza. Yo. Aha. Uyu nguyu witwa Tony ati umumbarize niba akeneye abandi bakinnyi ba filime, ibi ngibi wabisobanuye. Niba casting uzabipostinga. Izindi comments, uyu ati King Nice ati umutubarize ngo ari hagati ya God, yanditse nyine God na Titi Brown, ninde ubona wakubera umugabo? Uko nta numwe dukundana muri bo. Oya, ninde ubona wakubera umugabo? Umugabo gute se? Umugabo. Nese ubwo God nano narwo ari best wanjye, narwo ni inshuti yanjye cyane. Si God uri ukora amavideo se? Eh. Nese ubwo yambera umugabo gute? Ubwo ni ukuvuga ngo wahitamo Titi. Aha, uyu nguyu witwa Jefferson Ian ati uramenye nizere ko amaji by'urushako tugiye kubigeraho. Eric zirikana ati ingireka mwihorere harimo ibibazo ndi bugende ndeka. Aha, mushimi imana yanditse ati umubaze ngo iyo ari kubona inkuru zivuga ko aryamana na Titi yiyumva gute, biramubabaza cyangwa bifata nk'ibisanzwe, unamumbwirire ko mukunda. Uyu ni umufana wawe yajya abona za nkuru zijya zikuvugaho biriya? Reka mbwire cyita, ntabwo byambabaza kubera ko iyo nyine iyo washyize ikintu hanze, iyo wafashe ifoto ukayipostinga cyangwa se ugafata umubest friend mukabishyira hanze, buri wese yemerewe gukomantinga uko abyumva. Ahubwo njyewe ku giti cyanjye mba nzi ukuri, ndavuga nubwo bavuga gutyo ariko ntabwo ari ukuri. Ibyo bihagije kuri njye ko ntabwo byambabaza. Wazaturika umutima ko babivuga ari benshi se, noneho bagize kuri revo y'uko nwitisha ngo inda ya Titi, ubwo urumva byagiye ku rundi rwego. Ntabwo rero ibyo nazaturika umutima biramutse bindakaza. None se muzabyara ryari? Nabonye na Dumba bivugaho hari ifoto yo ntabwo ninayigeraho kuyikubazaho. Slide ya kane yawe na Titi hari zabanje zisanzwe, ariko hari indi Titi aguteruye ndetse mwishimye mu buryo budasanzwe. Dumba arayifasha abwira abantu ko ngo utwitiye Titi.
Dumba we igiye yayivugiye ibanze baranavutse. None se? Ese undi ndidakura ibaye. Igiye mwayivugiye inagacurama ntwite niki? Ushobora gusanga twite imbogo. Iyo mbogo yaravutse rero. None se mbwira, wigeze urota utwitiye titi? Ntago nabirota. Ehe. Wapi? Kwisurakara? Nuko mumbeshyera. Titi yakira gute ibi bavugwaho bitari biriya mwebwe mugamije? Nyina arabibona nyine nawe gutyo akabifata nkuko kuri uyu muntu wese yemerewe gukomantinga ariko twe tuba tuzi ukuri kwacu n'uburyo n'umurongo tuba turi gutwaramo ibyacu. Uyu ati yitwa Evode ati njyewe umubwirire ko mbashyigikiwe na besto we ndabakunda iyo bari kumwe kandi Imana iri kumwe nabo. Urakoze rata. Tugaruke ku bindi babajije. Uyitwa Shimwa yabajije byinshi ariko harimo icyo mbona hano hafi. Abajije ati ni umwana wa kangahe iwabo, yize he secondaire, yize iki? Ndi mukuru mu rugo. Nize primaire na yize iri iwacu Kirehe niho mu rugo. Tunakomenye iga i Rusizi. Supaye nyiga Kayonza Modani. Ego si ibyo yambajije ra ibyo wize muri secondaire ubwo ni sigeze wige wize MPC math physics na computer science. Okay. Aha, uyu ngo yitwa ngo tuza ati azagumane aka kanyogosho sinibuka kuko ni foto yari meze nageze muri comments. SND ari umuntu wanditse witwa Shadi yanditse ngo kuki yisize iyo shetani kandi baratubwiye ko atigera byisiga. Habaye iki kugira ayobe yafashwe ryari? Aravuga kuri makeup yawe ukuntu. Nari ngiye muri photoshoot kandi aba cameraman bagusaba kuba wifotoje, amini kuba wisize makeup kugira ngo bazabone uko editing photo ibe nziza cyane. Aha. Na Besto kandi yarabishakaga. Na Besto. Besto nabo bahari muri shooting. Kandi ubone iyo photo nese na photo wabonye twari turi kumwe. Iyi ngiye na post. Aha. Yo ndazunda zigeraho. Kwazifotoreje umunsi umwe. Mukundira ko ari umwana mwiza wiyoroshya wumva abantu kandi ntabwo yirata habe na gato. Thank you. Aha. Uwitwa Olivier Nkurunziza ati ikinda kiraba pe umubaze aho yifuza ko filime nyarwanda zigera, umubaze n'impamvu we na Titi Brown umubano wabo ucanga benshi. Thank you. I am from Burundi. Nifuza filime nyarwanda. Nifuza ko sinema nyarwanda igera ku rwego igera ku rwego rwo hejuru nyine nko muri filime zo mu bihugu byo hanze byo iba nyine iba filime z'inyarwanda ziba international mu bindi bihugu tukaya tujya no guhatana n'ibindi bihugu ako bigenda biza kabisa. Hanyuma ngo icyo nagize ute kandebe ibibazo bye biragiye ariko reka ndebe ko mbibona hafi. Ikintu yarambajije kuri Titi ngo kuba azi ko numva ibibazo byose ari Titi ndigo rero uzi ibyo ari Titi wenda reka maze ntarajya kure ntarajya kure ikibazo ni nongera kukibona hafi ndakibona bise bincika. Uyu nguyu yanditse witwa Emizo ati umu uramumbariza niba abona Kamala Harris azatsinda Trump mu matora. Murakoze. Yego Kigali w'amahanga. Ibyo ntago njya nivanga mu bintu bya politiki. Icyo kintu mwicaye mu kige mu kimenye. Ntago njya nivanga mu bintu bya politiki. Wapi kabisa. Hari umufana wabuze ikibazo kubaza. Arandika ngo njya simukunda ahubwo antera irari. Uwo Imana imusure ugenderere imukuremo iryo rari mu izina rya Yesu. Yitwa Ludacris. Chris we ni ukuri ko Imana ikumara iryo rari nibona ritazashira iguha umugore. Hari umuntu Rugwiro ati mukundira ko ari impozamarira ya Titi. Yes. Umuntu w'igitsina gore kubera impozamarira iyo wapfakaye. Nibyo. Diane ati icyo bikoze ni uko icyo kiganiro tugitegereje ku mugoroba canke ejo. Undi yandika ngo Kigali is magic. Abandi Shimwa Yeme mumbarize ngo afite imyaka ingahe? Ni iki kibazo uri kukimbaza? Ni umufana arabaza imyaka ya Nyambo.
Harya mfite ingahe? 21. Oya. Nanayirengeje. Ufite 31? Oya, nanone mwamamaye myinshi. Ufite ingahe? Ingahe besto. Afite 22. Eloge ati uti best na boyfriend ni ndufata as an important person to you. Ndushimyaka 3 yonyine mana nabandi mukecuru nsigaje kugendera ku kabanda. Go boyfriend arabaza ngo hagati ya boyfriend na besto. Nubwo we boyfriend bivugiye titi ntabyo navuze ngo ninde ufata as important person to you. Ninde umuntu ufata nk'umuntu ukenewe cyane kuri wowe. Bose barakenewe. Bose barakenewe. J Rock yo nyambo disi ndamukunda umumbarizo uti baguhitishijemo umugabo umwe muri aba basore ninde wakubera umugabo bamenya na Seburiko. Yego Kristo wabambwiye korogota. Cyo kibazo tugisimbuke. Tugisimbuke. Ubuze icyo urenzaho. Seburiko kuzuye ndobwe kafite gushaka. Ntago kuko iyo babishaka baragi. Ako biri ko bese wenda bamenye wo shaka kuba yifite. Kandi ko biri kose aracyari musa naho nyine. Wenda ubwo nyine bibaye ngakomita muguna itamo bamenye. Okay. Uyu witwa Nizeyimana Alpha ati umumbarize ikipe afana mu Rwanda no hanze. Ikindi umuhanzi kazi afatiraho ikitegererezo. Umuhanzi kazi. Banza ikipe ufana mu Rwanda. Sha. Ni Rayon Sport. Ufana mu Rwanda rero nayo. Rayon Sport ntabwo ukifana. Hanze. Hanze sinjya nivanga mu bibazo by'imipira yo hanze. Albert King ati mumbarize arateganya kutwereka umukwe ryari. Titi Brown arateganya kumwerekana ryari. Titi Brown ze ninde wabwiye ko ari umukwe. Nge boyfriend wanjye azagirira gahunda yuko dutangira iyo mishinga. Nzamubereka kabisa. Uyu mwitwa waja ati ni umukozi kabisa. Diedone ati ni uwiwacu Kirehe. Abandi bati barabaza ibya besto ngo na Titi Brown. Nyambo harimo ibyo ndi kubona bitari ngombwa kubikoreza hano muri kamera, ndetse hari n'ibyo mbona bisa byabaye byinshi, ariko ibyo wenda benshi bagarutseho kijyanye n'aya mafoto reka mbe nikwiyereka abantu be birebera urayazi ni ya yandi mama yake na mama. Reka dutangire ku ya mbere. Cyubahi hano uri kuhabona iya kabiri, iya gatatu, kongeraho n'iyingi yabaye inkuru. Nyambo ahangaha titi aguteruye uri kumureba wiyumvaga gute? Feeling is a best on. Hello. Mani nyine ari bu feeling nyine best on. Ubundi we best on yanabasha kuguterura cyangwa. Aho se yari. Nimwe arimo aterura ndi muri mu ba best uko muri aba best on. Wapi? None se nyambo. Best on nyine yaraneruye numva ko nyine ndanamutse nanarwaye turi kumwe. Yabasha no kunira kangeza modoka cyangwa kwa muganga. Cyangwa butameze neza akagukorera ka massage. Oya massage bafite abantu babyigiye babikora kandi titi ntago yabyigiye. Ese mbwira. Ibintu abantu bagutekerezaho na Titi Brown. Ntaho bihura n'ibyifuzo byawe. Ibihe se batekereza? Ibyo abantu batekereza ko Titi Brown ikundana. Njye ntabyo kongiye kurinda kuza. Kandi njye byo nkigikiye ndabizi njye ntabwo njye nkigikira ibinyoma. Yego. Kandi Imana ikunda urugo. Abantu batekereza. Urugo ruhire nirwo dushyigikiye turi benshi. Ruzaza don't worry. Keretse niba ibintu dushyigikiye ari umuyaga. Na oya nese simunyifuriza kuzagira urugo rwiza? Njye nkwifuriza kuzashakana na Titi Brown. Ewe nibyo byifuza. No kubyarana nawe. Nibyo byifuza. No kubyarana nawe. Murakoze. Kuko yavuze ngo best friend for life. Agomba kuba for life. Ibyo abantu bakuvuga rero nibyo bakwifuriza. Urabizeza ikinyambo. Nese abantu banyifuriza iki? Nk'ibyo nkwifuriza ko Titi Brown muzabana akakubera umugabo mukabyarana mukagira umuryango muri kumwe. Njyewe rero na nyirumva ntago bihuye n'ibyanjye ko nge nzi ko mfite boyfriend kandi utari Titi. Kandi twazabana nyine Imana igende kubyifuza byacu twazabana. Ngo ufite boyfriend wowe utari Titi wogira boyfriend yego kubera icyo atari wiberetse mama
aramuzi nese we ni ngombwa ngo nawe tubipostinge aramuzi okay reka neke kubariza mu migani rero unyibwirire nyambo turacyari kuganira kuri nyambo reka neke kuvugira mu migani nyira hirya no hino njano hino hirya no hino akubiye ko ari gushaka igitete Nyambo wowe na Titi Brown ntago nzaho mwahuriye na mama sinzi niba aragiye kumwerekana iwanyu ugushobora kwerekana inshuti magara akabwira ababyeyi uti mama yaje Kigali twari twagiye kumutembereza njyewe na Besto wowe na Titi njyewe na Titi kana twari turi kumwe nabandi bedawe n'ukiri atari yo nyine nabyumvise uburyo ndubaza ikibazo cyanjye wowe na Titi Brown kuri Convention Center na mama wa Nyambo Mama yakubwiye ko yakiriye gute uyu musore. Of course agomba kumwakira neza sinshuti yange se mama wange ngiye umu arabizi ko nago nafata umuntu utagomba ku inshuti yange ngo mugire inshuti yange. Rero niba naramugize inshuti yange arabizi ko ari ibintu mba naritonde. Inshuti yange magara. Inshuti yange magara. Titi ntabwo ari inshuti yawe. Don't pray. Urikumva mama wange yarabizi ko mba naragiye guhitamo inshuti yange magara narabyitondeye yo rero abifata neza kandi kindi yaranabibonye ko ari umwana mwiza mama yakubwiye ko ariki yakundiye Titi Brown mama wawe aritonda agira discipline araganira bari bahuje no kundusha bona baganirwe kugenda bafatanye mu kiganza batera story baganira avuga ariko ye aranjira mu ngango uzana dusuri wacu ndahagatesha nshuti yanjye magara yahuje n'inshuti yanjye magara ariko biba bikenewe buriya barabasaza wo mu muryango impamvu iyo umukobwa yaje kwerekana umugeni mu muryango nako umukobwa yaje kwerekana umusore mu muryango umusore yaje kwerekana umugeni impamvu hagira ugasanga abantu bose babaye serious ko no bose bafite amatsiko ni nk'icyo gikorwa kandi mama yifuza ko hari umunsi muzatera intambwe iganikire he ukamubwira ko wa musore usanzwe ukunda bisanzwe gahunda ari yubukwe buriya ababyeyi birabashimisha I know namubyi kandi buriya byaba byiza cyane ariko buriya boyfriend wanjye ari kubyigaho nibi basirias nyine bigiye kuba bizagenda neza ndabizi ntabwo nsobanukiwe n'ese boyfriend ari kwigaho ibintu byawe na Titi gute apana kwiga ku bintu byanjye na Titi ngi boyfriend wanjye ari kwiga ku mushinga wo kuba twajya mu rugo yitwa nde nagakunda itangazamakuru nukuri nagakunda ibintu bya social media ayayayaye sha reka hubi mana usikosendere usikosendere ari tonto wanje oya sendere paniki nuwo muri famiye kwa bya ko byo kwa basogokuru umva se sinzi ikintu umva se ngo sendere ngo nuwo muri famiye kwa sogokuru wa nyama oya nyine famiye sogo famiye ziwe tugiye kutubwira isano ufitanye na sendere none se wowe vuga isano ryawe na sendere nago nabasha kurimenya pe ariko nzi ko ari wo muri famiye ibaze rero tarara sendere we none se tubwire sendere ni umusoro ukiri muto ukomoka inyabitare no muri famiye ikibazo no muri famiye muri famiye mupfana iki se sha nago mbizi nubyakure nago nabimenya ntagira bivuga umuntu nanyuraguramo ibyo bintu byakure ntabwo bibaho nibyakure byo nesereka nkubaze nkanje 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 nago navutse sogokura hari na nyogokura ku mpande zombi kwa mukwa papa so ubwo urumva abantu bafite ugasanga wenda nko nka sogokura wa Senderi ngo yarafite ikintu apfana ngo wenda namubyara ngo wapange biki n'ubwo nge nabimenya ni nk'urugero uramutse usanze nka Senderi mubyara wa sogokura wawe n'ese ubwo urumva nabimenya ngaibaze nawe nako urumva Senderi rero ngo uyemere kukubera umugabo n'ubundi bizaho munasitsa wewe watujyanye aha mana sabe sabe binajya dukore none se nyambo ninde ariko nyambo reka nkubwire mama wawe sibyo azishima iyi agomba kwishima sabe waritse ashi kwa muri ibyo ngibyo n'ukuri nyambo cyaje tujya kumusuza se umvisha avuga ngo aka ngaka nakana kanje sibyo se njye bivuga ngo baby Oh ya pobe bana baby. Eh what? Eh sendera kwita my baby. Oya apana baby nyine aravuze akangaka nko muri family nko muri family.
ni nk'akana kanje. Akana se akana mu cyongereza se ndagukubita n'ese ntabwo uri baby baby love. Ni njye nago ndi baby. Nyambo iriya tariki buri umubyeyi aba yitegereje nayitegereza. Hari icyo umwizeza? Hari icyo umwihoya? Ntago nzi igihe bizabera ariko bigomba kuba. Iki ariko none turaza kwimenyera muri iki kiganiro. None se Nyambo mu myaka urimo abantu babashaka ngira ngo urengeje umwaka umwe ku myaka yo gusezerana, abantu barashaka kujya mu rugo, abantu barashaka ko titi niki, wowe bumva ari ibintu bikenewe gushaka ukaba umugore muri iki gihe ukiri muto? Ese abantu kuki bashaka kunshingira titi? Ariko byo buraberanye aze umwe nawe nkubaze titi ubu wumva nta kubera umugore ahubwo ubona wa murongora Nyambo se nyine mana ibyo njyamo baramubwira ati kiriya kiniga bakundana cyarahiriwe byadanje umwumva kiriya kiniga bakundana cyarahiriwe ni ukuvuga nyine muri jenisi ntabwo nta wundi muntu bakwica natari njye ni ukuvuga nyine habayeho nyine izindi iyo tuza guhura mu yindi nzira atari iyo ryo ba besto ndakurahiye murumva uyu mwana yari kumbera umugore nyine yujuje karite zose ku mukobwa ngiye mba nkeneye tu umwifuzaho uruhinja gute se ruzaca mu mugore wanjye umwifuzaho uruhinja nibura umubesto uzamugereho ikimenyetso ngewe Nyambo arambajije ngo mbona namugira umugore numva namukugira fo namukugira nyine iyo tuza guhurira mu bundi buryo nari kukugira umugore pe ariko nshuta uyu mukobwa ni umukozi akunda gukora sibyo uyu mukobwa ni mwiza bro ni icyuki numva azi ubwenge akunda abantu agira umutima mwiza nuzi ubundi kintu waba ikindi kintu uba ukeneye mu mugore ni iki kuko urabizi ko muri kino gihe someone can be nyine a mother but not a good mom rero uyu nguyu she can be both. Yes. Senderi kabisa aho uri hose. Senderi na bene wawe. Senderi. Besto, urabizi ko kandi wazi ku kazi uri gukomeza wishinga ntuze. Ngo Senderi Senderi. I'm sorry. Ariko sabe niwe pare wa titi. Pare wawe aragushuka. Aramushuka te. Erege byose twabiteguye. Ni pare mu by'ibiki. Mu by'ibiki? Mu buryo bwose. Ndese naho uzi ko umuntu agira pare. Pare muri banki pare mese afite ubukwe ryari ko nzi abantu bya pare bafite kandi titi yiteguye kukurongora abivugiye ahanga niyo titire ari bushire avuze ibyiza byawe kandi rwose njye numvise byumvise avuze nyine yaba bitaraje mu nzira yo kuba twara baba besto bikaza mu nzira yo kunereta z girlfriend na boyfriend yari kungira umugore nonese niba mudakundana ni nanjye rero iyo bitaba boyfriend iyo bitaba nyine like best friend bikaba nyine kanereta yari kumbera umugabo kuko nawe arabyujuje ibiki ibyo kubyo nifuza ku mugabo yo ariko ni best friend kandi for life not boyfriend this cya kibazo Nyambone namubajije none haragisubije igikise arasubije ati titi yujuje ibyo nifuza byose ku mugabo ya ni umwana mwiza arako ni umukozi azi kubana n'abantu azi gukreatinga inshuti na umuntu twagendana nka proud yiwe nibutse ikibazo ntarakibagirwa dore n'uri turi gusoza hari umufana wasabye ko utazongera kwemera titi brown gusubizaho dreads nawe arabizi nibyo se umufana yanditse ati rwose Nyambo na titi muri kumwe ni byiza ariko dredeze rwose uzadufashanyije ubu se ubonaye kujya kumwereka mama afite ibisuko bimanuye gutya we ahubwo birimo n'udusara none se bitwaye iki dredeze zigera mu mugongo oya sha oya na ehehe warabanye nande cha urabizi ese Nyambo uramutse usanze titi brown afite girlfriend wabyakira gute kandi umufite nanamuzi ibiki titi ngo iki umva se nibiki ari kuvuga ntabwo mbizi ari kugira gutya akakongurira ngewe simenye ibyo ari ngo ati mama wari mu mujyi ari kumamaga sister ari kumamaga narengize ngo urimo uravuga ngo dukuremo ko ufite girlfriend witwa Nyambo
Hoya afite girlfriend sha mwiza cita. Mwiza shawe. Akora iki? Cyuki. Wicyuki shawe. Yigo ni hakora biri se. Ni nzobe ni rikaka. Eh ntabwo nyamunda bakobwa ibikarasa bizi. Yo this ibintu byanyu bicanga abantu. Sha n'ukuri ko Imana uramukoga ni mutabana bizambabaze. Eh ngiye nange ndapfa. Wiki? Utaba uravuze ngo Ndabwo nahita naga yaba ari Imana ni Satani. Itumye se mbana nawe? Ni Imana, iyo ni Imana yabipanze. Cyangwa wabuhombye tete. Ariko mana we. Kubana na nyambo wabuhombye. Kubana na nyambo. Yego. Nuko naba mbabaje undi muntu. Kandi uvuze ko wapfuta abanye na Benedict. Yes we nari mvuze izina rye. We baba we. Ikingenzi nuko nta kintu nzi ku mubano wanyu. Inde nande. Uhe na titi. Na gutyo kuri social media best friend for life. Muri jenzi mu mwicaranye n'ahandi hose mu muri kumwe. Ako best wawe mugomba kwa muri. Mu kandida mushyigikira numwe. Nuko burira mutabyitaho na sheri wo yari giye bahari. Nibyo. In dreams. No dreams. Ah papa. Nta wundi uhari. Byari byiza kugana na best actress. Yo mundana n'umudiaspora. Abantu bose mu byumve mfite umudiaspora. Ukora muri Beka. Sha titi ibi bintu uri kuvuga. Kora muri Beka yo muri diaspora nyambo ntuzamubabaza byaba byaturutse kuki abanyine ntuzamubabaza inzira zo zabinyuzamo kandi uziko kitari wowe wirwaza buriya cyita nibibazo ari kukubaza yabwiye abantu yagiye abwira abantu inbox ugati mugiye mubaze niwe buri munsi comment tuzareze azifite like nyinshi byataye afite agatsiko k'abantu nimba barakoze groupe nyambo wabonye ejo nzabigukorera sha nzandika nti Nyambo kwa duhimira tamike. Tuzukuna janeza abantu. Tinyamba duhimira tamike kandi filime agomba kuduha kabiri. Ngaho ushaka bagahita banyataka. Ngwe ngo nyambo ngo nibyo ngo duhimira tamike ngo ngubwo cita ngo bibona ngo buriya nibyo. Nyambo kuhaje muri sinema akomeza utera imbere mbere ko dusoza nubwo butumwe ufitiye abantu bagukunda bari ku isi hose by'umwihariko abafana bawe. Sha ikintu nababwira nuko mbakunda cyane kandi mbashimira ku rukundo bari komeza abanyereka umunsi ku wundi n'ukuri buriya mwebwe nyamugira ngo muri abantu badanje kuri njyewe mbafite tuzagera ahantu hadanje kuri cyane rero ndabakunda cyane kandi n'ukuri thank you so much ukundo muri kunyereka rwa buri munsi nange ntago nzabatenguha nzakomeza kubakorera ibintu byiza cyane ndabakunda Reka dushimire bakurikiye ikiganiro mugende kuri YouTube ibanga episode 140 zirenga zasoho ubwo navuga yasohotse uyu munsi ifite filime irebwa n'abantu barenga 2020 mu masaha 3-4 gutyo baba ari abantu benshi mugende kuri YouTube murebe channel yitwa Miss Nyambo mukore subscribe ari nako nayibahaye muri comment section tubashimire ababanye natwe mwese mukomeze kugira ibihe byiza amakuru n'ibiganiro kuri Cheetah Magic Nahuta. Thank you. Cheetah Magic.